ni kenshi abantu bibaza ku miterere y'imihanda indege zinyuramo n'uko ikoreshwa ku buryo tutumva ngo zagonganye. Bamwe bagakeka ko impamvu izo mpanuka zidakunze kubaho ari uko ikirere ari Kigali, nyamara siko bimeze, ahubwo zigira imihanda igenewe kandi izwi igana mu merekezo runaka. Nubwo indege zihurira mu kirere, buri yose bifite umuhanda igomba gucamo kandi hari amategeko yubahirizwa mu kwirinda impanuka. Buri cyerekezo cy'indege kiba gifite umuhanda wihariye ufite uko washushanyijwe ku buryo itagonga umusozi cyangwa ikindi kintu kirekire cyaba kiri hafi y'aho inyura. Kubera amategeko akurikizwa, hari umuhanda ujyanye na magnetic cause ishingira ku ndangamerekezo. Magnetic cause ni uburyo hagenwa umuhanda indege igomba kunyuramo ivuye ku kibuga kimwe yerekeza ku kindi hashingiye ku bipimo byafatiwe ku ndangamerekezo. Bijyanye no kuba indangamerekezo igira dogere 360 zirimo iziburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo n'amajyaruguru. Buri dogere bifite aho igana, hanyuma indege inyuze muri icyo cyerekezo ikagendera muri izo dogere, bitavuze ko ari inzira ishushanyije nka kaburimbo tuzi, ahubwo ni muri izo nzira, ni muri ako gace aho hantu ku buryo indege idatandukira. Abatwaye indege bakurikiza amategeko runaka, baba bafite amakarita yabugenewe yerekana imihanda, ni ukuvuga ngo hari umuhanda wakozwe, urugero uva Kigali werekeza Kampala, naho hakaba ibibuga bitandukanye nabyo byerekeza ahandi. Tuvuge ko uramutse ugiye Kampala muri Uganda uvuye Kigali, niba ari amajyaruguru hari umuhanda wakozwe kubera impamvu zitandukanye, ni uzwi ugomba gukurikizwa. Mu ikorwa ry'umuhanda w'indege harebwa naho uri gucishwa ku buryo iyo uhuye n'umusozi ushobora kwigizwa hejuru cyane cyangwa ukanyuzwa iruhande rwawo hirindwa impanuka. Uyu musozi mvuze nuwo hasi ku butaka. Kuba impanuka z'indege zibaho gake cyane, abahanga mu nzira zo mu kirere n'abazigendamo bagaragaza ko biterwa n'imiterere y'imihanda y'indege n'amategeko yubahirizwa mu kuyigendamo. Bavuga ko iyo indege ebyiri zihuriye mu kirere zigana mu byerekezo bitandukanye, buri yose bifite ibipimo iri kugenderaho, bigatuma zitagongana. Buriya ngo imwe ibiri munsi y'indi twe ntitwabimenya kubera ko tuba tubireba duturutse munsi yazo. Iyo zikurikiranye mu muhanda umwe, hagati y'iri imbere n'iri inyuma hagenwa intera hashingiye ku bunini bwazo, ariko akenshi imwe ibigomba kugenda inyuma y'indi nibura iminota 10. Kugeza ubu impanuka y'indege yabaye igonganiye mu kirere n'indi n'imwe yabereye i New York muri Amerika hari mu mwaka w'1960 mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya 21. Icyayiteye nikigeze kimenyekana gusa bikekwa ko byaturutse ku miterere y'ikirere. Abantu 128 bari muri izo ndege bose bahasize ubuzima. Ndi berwaga kuwa Prudence, iyi ni Sango Star.